uyu ni umuvuga hutu uwo pasteur miliyoni yakoresheje igitare nuko n'ubundi gisanzwe giterana bagateranya amafaranga bakishyura umu pasteur wabo n'izina bamuvuze muri komenti njye ntabwo nzi uko Yesu we ngo si Ferigisi waririmbaga muri Azafu urumva ko hari abantu banamuzi ko yaririmbaga muri Azafu ava muri Zion rero yakoze ayo madega biza no kubabaza umushumba Apotre Gitwaza anabivuga ibi byahise binyoreka ko abantu uyu munsi none batagifite umutima utinya niba umuntu ari umushumba wawe ariko se batinya gute batanatinya n'umukuru w'igihugu hari Twitter nabonye imaze igihe ariko mumbabare rwose iri kuri presidence kuri Village Urugwiro kuri Twitter yasohotse ku itariki 11 z'ukwezi kwa karindwi ubwo ni 2019 ni Twitter nshobora kuza kuyishyiraho mukayibona muri nuza muri ahanga mu kiganiro yavugaga uburyo Perezida Kagame yavuze ngo se no kuba carelessness ngo someone went to the hospital and said they are relative of Kagame they were put in VIP room and then the bill came to me umuntu cyakoze abantu muri no si cyakoze muri no miss basigaye mvuge ngo bazi ubwenge basigaye sinzi uko nabisobanura umuntu agiye mu bitaro avuze ko afitanye isano na His Excellency Paul Kagame noneho bamushyize muri VIP room arangije fakture ngo His Excellency Paul Kagame nagenda yishyure gute how none se reka ngusuzumwe ndatukundwa n'Imana ndetse kandi mwifurizo kumeza kugira ibihe byiza uwo muri cyano kuri Bohoka TV amahoro y'Imana abane nawe ndetse kandi Imana ikwishime ndanezere kongera kubana nawe hano kuri Bohoka TV aho ugenda ukurikirana inyigisho ubuhamya ibiganiro birushaho kugenda bigufasha kugenda waguka mu mwuka ndetse kandi bikaguha kumenya bimwe mu bintu bivugwa cyangwa se bintu biriho bivugwa mu bakozi b'Imana cyangwa ku bakozi b'Imana rimwe na rimwe tuba tuzi hari igihe usanga atari ukuri hari igihe usanga ari ukuri hari igihe tugufasha kugira ngo nabyo ubisobanukirwe rero uwo nkurikira hano bamaze gukora hasi yanditse subscribe cyangwa sabone ndagushimiye hari umuntu nkurikiye kubera ko abonye thumbnail cyangwa titre twakoze agafungura gusa cyangwa se recommendation ya YouTube ariko niba utari wakora subscribe cyangwa sabone ni segonda rimwe gusa ukandaho bikaba birakunze warangiza ugakanda kuri notification ukajya ubona notification y'ibiganiro bigenda bitambuka ahangaha umunsi ku wundi uyu munsi wa none birashoboka ko nkurikiye hari ibyo urimo uracamo ubuzima burakunanije urumvugowe urumvunaniwe urumva wihebye urumva ucitse intege hari ikintu ushaka kukubwira wari uzi ko Imana igukunda wari uzi ko nubwo ibyo bikubaho bikugeraho byagutunguye bitigeze bitungura Imana indi mpamvu nuko Bibiliya itubwira ngo hari ibitugeraho Imana ishaka kudushyaza ariko kandi hari n'ibindi byiza byiteguye kuzana ubuzima bwacu ntago waremewe kuhora ubona ibintu bibi wakiriye ubuzima bubi wakira kunanirwa kw'amarangamutima gukomereka ndetse no gukomeretsa no kubaho mu buzima bw'ibyaha nubwo hari ibyo ukora nawe ukumva uritangaye ko batseranye ibintu abigira ariko humura nubwo byagutunguye n'ibyatunguye Imana rero jya wirinda ko ibigeragezo urimo byakubera intandaro yo kugwa mu byaha ahubwo haranire ko ibyo ukora bibaho bigaragaza icyubahiro cy'Imana bizagufasha bizaguha amahoro yo mu mutima bizatuma n'intambara urimo kurwana ubasha kuzitsinda ariko kimwe mu bintu binezeza Imana ni ukuyibwira ngo mwami hari aho ncitse intege hari aho naniwe hari ibyo nashoboye ukayemerere yaravuze ngo ni njye Uwiteka ugushoboza ibyo udashoboye iragushoboza uyu munsi wa none hari ikiganiro tugiye gukorana kibuze gukomoza ku nkuru yagaragaye kuri cano imwe izwi cyangwa sikunzwe ariko bifashishije imwe muri video cyangwa se amwe mu mashusho yatambutse kuri cano yacu kuko harimo na logo yacu noneho biba ngombwa ko ibyo bavuzeho hari ibyo bakomojeho babishyira muri rusange ariko twe hari amakuru tubiziho hari ibindi bintu tubiziho hari ibyo dushaka kugira ngo dutangemo umuco cyangwa se dutangemo ishusho ngari byo kuba ibintu runaka byitirirwa umuntu cyangwa se bifatwa kuri ministeri runaka wabikoze afite ahabarizwa n'icyo yakoze ushobora kumbaza ngo ni ibiki ariko mbere yuko ninjira muri icyo kintu reka mbabwire ko Bohoka TV cyangwa se Bohoka Entertainment
tugira igikorwa cyangwa se tugira serivisi dutanga harimo live streaming, photography, videography ku babikeneye bashaka kuba bafatira video mu bukwe, mu nama ndetse n'abashaka guprojecta ku screen, abashaka ko tubakora live streaming mu nama, mu bukwe, mu birori, tugira amashusho meza igihamya. Ureba aho hasi handitse live, ureba ama live twagiye dukora haba hano kuri Bohoka TV cyangwa se ku yindi channel yacu icaho ibyo bikorwa yitwa ngo Bohoka Int, Bohoka ENT. Aho niho dukunda gucisha live z'abantu bashatse wenda ko tubihanyuza harimo gushyingura, ubukwe, inama. Aha kuri Bohoka TV dukunze gucishaho ibintu by'abantu twagiye tunyuza hano ariko kandi b'abakristo, bituma turushaho kubona ubuhamya bwiza. Iyo serivisi turayitanga tukayitanga ku bw'inyungu z'ubwami bw'Imana ndetse kandi tugaharanira gukora ibyo bintu kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragare. Ntabwo duhenda iyo tuvuze ibintu nk'ibi, hari abantu batinya, ni mukadutinya. Iyo nimero uri kubona hasi kuri titre rero niyo waduhamagaraho ya 0782 2087 57. Ndiyamamarije hari umuntu ugeze kumbwira ngo murikunda ngo kuki mutareka ngo natwe twamamarize. Nawe ukeneye ko twamamariza mu kiganiro nk'uku muri ibiganiro tuba dukora, karibu ujye uza utubwire rwose aho kugira ngo tubeshye cyangwa tukore ibintu bidakwiriye. Burasi twakamamariza bene data bafite serivisi bakorana kugira ngo biheshe Imana icyubahiro. Murakoze kuba mubyemeye. Rero iyo nkuru mbere y'uko nyinjiramo yavugaga ku mushumba Apotre Mignone, imuvugaho nk'umuntu ushumbye itorero ariko hakaba hari umuntu wakoze amanyanga akaba ari mu maboko ataraye amwe tukunze kuvangwa na n'inzego z'umutekano kubera bimwe mu byaha akurikiranyweho akaba afunzwe, umugore bakamureka. Noneho rero hari abazi ngo ni umupasiteri koko muri Noble Family Church cyangwa se muri Women Foundation Ministries, ariko ukuri nshaka kubaha munyemerere nze gukoresha icyanditswe nindangiza mbahe ukuri, mbahe n'ibindi bintu mutazi ahubwo bikomeye mutanakekaga ko ibyo bintu bihari. Ndifashisha ijambo riboneka mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma, ni igice cya kabiri umurongo 24, simboke nsome n'umurongo 29. Haranditswe ngo izina ry'Imana ritukwa mu bapagani ku bwanyu nk'uko byanditswe. Ariko reka nyemere n'ibi byanditswe bindi bikuru cyo mbisome. Haravangwa ni koko gukebwa kugira icyo kumara iyo witondeye amategeko, ariko nucumura amategeko gukebwa kwawe kuba guhindutse kudakebwa. Mbese utakebwe niyitondere ibyategetswe n'amategeko, kudakebwa kwe ni kuzamuhwaniriza no gukebwa. Kandi utakebwe umubiri niyitondera amategeko ntaza gutsindisha wowe ucumura amategeko kandi warakebwe ku mubiri. Kuko ku murongo wa 28 ugaragara ko ari umuyuda atari we muyuda nyakuri, kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ugukebwa nyakuri, ahubwo umuyuda wo mu mutima ni we muyuda. Hariho umuyuda ushyireho umukristo cyangwa se ushyireho umukozi w'Imana, ushyireho umwigishwa wa Kristo, ushyireho wa muntu twe expectinga mu bintu, ngo ahubwo umukristo wo mu mutima ni we mukristo, ahubwo umuyuda wo mu mutima ni we muyuda. Kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uko umubiri niko gukebwa nyakuri umeza cyo ntashimwa n'abantu ahubwo gashimwa n'Imana. Aha rero tugiye kuganira ku bintu nk'ibi byabaye ntidusenga, kuko ahubwo dukoresha Bibiliya ngo dukebure ducyahe kandi twe duharanire ko imbuto nziza igaragara. Aha ndibanda kuri iki cyanditswe mvuge kuri biriya byagaragaye. Ikintu cya mbere, Bibiliya itwereka neza ko umuntu ugaragara ko akebwe, gukebwa muri kiragi iyo tugiye mu itangiriro bigaragaza nk'igikorwa cyabaga ku muntu kikamugira umwana w'Imana. Niko Imana yabwiye Aburahamu ngo abagabo bo muri mwe bose bakebwe, iyo bagukebwa baga witiriwe izina ry'Imana.
abayuda b'i Roma batangiye kujya bigisha abantu ngo bakebwe ngo nibwo baba abana b'Imana. Pawulo yakababwiriza ngo nimwizera izina ry'Imana kuko mwumvisha ubutumwa bwiza bizabahindurira kuba abana b'Imana, kuko ubutumwa bwiza ntibukoze isoni, ahubwo n'imbaraga y'Imana ihesha uwizeye ubugingo buhoraho, ubutsinzi, imbaraga ndetse n'ubutabazi mu buryo bwose, harimo inyungu nyinshi. Ariko ntibabyumva, aha rero bajya impaka abasobanurira ngo umuyuda nyakuri uwo ari we, kuko abayuda babwiraga abantu ngo nimukebwa ko umubiri nibwo muzamubaye nkatwe, nimwo muzitwara nkatwe. Hari abantu dufite binjiye mu nzu y'Imana, Bibiliya ivuga ngo hari abinjiye baseseye, hari n'abaje bashaka kugira ngo bakizwe babone amahoro yo mu mutima. Bamaze gukizwa bariga barigishwa bagabizwa inshingano cyangwa se bagabizwa umurimo. Uzabona inshuro nyinshi Imana igaragaza ko abantu bagiye mu mirimo cyangwa se mu nshingano, hari amahame cyangwa se hari urugendo, hari terms and conditions ziri mu murimo w'Imana. Uyu munsi kwihanukira ukavuga ngo ugiye kwigisha Bibiliya ubwawe nawe utayizi, itarabanje kuguhindura, biragoye. Icya kabiri, uyu munsi kuvuga ngo ugiye kwigisha abantu ubwawe ubuhamya bwawe waramaze kubwica cyangwa bwarangiritse, biragoye, kuko ibyo utanga urapretendinga, urishushanya. Niyo mpamvu bitubuza mu Baroma 12 ngo nimugakore copy cyangwa nimugafata imico y'abahandi, nimukifate nk'abiki gihe. Donc muhinduke mugize imitima iboneye kugira ngo mubi bitambo bizima bishimwa n'Imana. Aha rero Bibiliya iri kutwereka ko gukebwa ko mu mutima, guhinduka mu mutima, ukagira ukuri ko mu mutima, ukaba umukristo wo mu mutima kuruta uko umukristo wemeza abantu, aricyo kintu cya mbere. Aha niho Imana ikubona ikavuga ngo dutume nde, ikabona umutima wawe. Niho yavuze ngo Dawidi mu cyanditswe na Scovia yakotinze muri iyo nyigisho ngo nubwo yakoraga ibyo ariko Imana ngo yamubonaga nk'umuntu yishimira. Ariko hari ikintu abantu bagomba kumenya ahangaha. Icya mbere ni uko gukora ibyaha ntabwo biduha uburenganzira bwo kuvuga ngo Kristo ubwo yadupfiriye dukora ibyaha nkana nk'uko tubyifuza, nka za nyigisho z'ubuntu rimwe na rimwe zitangwa n'abantu wagira ngo basinze cyangwa se babayeho mu buzima buraho, ukabona umuntu ari kwigisha abantu ariko ururimi ntirusohoka, ameze nk'umuntu wasinze, akemera abantu kunywa inzoga, gusambana, ngo ibyaha byose Yesu yarabibabariye ngo byararangiye, akangatambitsemo kubera ko nzi ko arabitwaza ubutumwa bwiza, bagatuma izina ry'Imana ritukwa, bagakora ibyaha, bagasambana, bakiba, bakabeshya, bakariganya, ndetse noneho bakarutwa n'abapagani batigeze bagera mu rusengero, bakavuga ngo nizanjije z'abarokore, ni baba turage, ni ba bantu bari aho ngaho, bigatuma izina ry'Imana ritukwa. Ariko mwibuke ngo umukobwa umwe agatukisha bose, bivuga ngo wambaye ingofero y'umutuku muri stade mu bantu bambaye ibintu by'umweru wagaragara cyane kuruta bambaye iby'umweru, bivuga ngo umuntu ufiteho icyasha kuri we cyangwa se ufite ibintu bitari byiza yoroshye cyangwa se agaragara vuba mu bantu. Aha rero ibi bishatse kuvuga iki nanone, nuko njyewe nawe ubuzima bwacu dukeneye kuba ubutumwa bwiza. Bibiliya ivuga ngo mugende nk'uko bikwiriye intore z'Imana, mugende nk'uko bikwiriye abamenye ubutumwa. Mwarahindutse mujye guhindura abana, ariko utarahindutse biragoye cyane kujya guhindura abandi. Aha rero ngarutse kuri bya bindi bivugwa n'ibihe. Ascovia n'abagenzi b'abanyamakuru bakoze inkuru atangira agaragaza umuntu w'umupasiteri ngo ubarizwa muri Noble Family Church. Uyu mupasiteri reka yitwa ngo Pastor Felix. Aha kuba ari gukurikirana iyi thumbnail Scovia yakoze, harimo logo yacu ya Bohoka TV. Nitwe twari twabafashe muri talk show yari yabaye amakuple. Iyi talk show biza kuba ngombwa ko tuyishyira kuri YouTube channel. So ahita abona iyi nkuru kuko ni na video nshobora gushyiraho hasi, nshobora no kwigaruramo, ndaza kugenda ngaramo duce mugende mutureba. Noneho icyabaye ni iki ahangaha, nuko yakoresheje bimwe mu bintu bavugaga. Umva ibyo Scovia yavugaga ahangaha. Niyo yabanje kuza. Reka mbabwire, ubu uyu mugabo afungiye kuri ribu, bategereje ko yishyura. Imana ishimwe ko atatanze sheki itazigamiye. Niyo yabanje kuza. Ntabwo zabura.
ubu kibazo gihari ubu uyu mugore urumva abantu amakuru urumva yaje akomeza kuzenguruka sinabaza nabwira ngo ntabwo wasengera ho rusengera utambara za zahabu ubu hari abandi ashobora kuba yarigeze zahabu ngo azambara uyu mugore aha reka nkoreshe aka kantu gatoya yakoresheje Scovia ngo rusengera rusengeramo abantu bambaye zahabu ni thumbnail turi kuvuga yagaragaye irimo rogo yacu urumva impamvu dushyiraho rogono kugira ngo niharamukari ikintu kibaye hagira abo bibazwa rero ikiganiro nk'iki ngiki cyangwa se video nk'iyije bisa nkaho dufite amakuru muri kero nyabaye byagenze gute uyu mupasteri ubusanzwe witwa Felix abamuzi yahoze ari umukristo muri Zion Temple Celebration Center mu Gatenga ahazwi nko kwa Gitwaza aho nange neranira umukristo wawe impamvu ndi gukora ibi tumaze iminsi tubona abapasiteri bamwe bakora amakosa akitirirwa abandi bashumba n'ukuri birababaje birababaje aho ushobora kubona umuntu akora ikintu kitari cyiza kikitirirwa ahantu yaturutse nyamara atagikoze mu izina ryabo uyu witwa Felix asanzwe afite icyo bita ngo Global Network International Ministries iyi ministeri amakuru nahawe cyangwa se avugwa nuko itakorera mu gihugu cy'u Rwanda iba mu gihugu cya Uganda noneho ateranira muri Zion Celebration Center uyu mupasteri ntago ari pasteri icyo gihe ari umukristo ariko aririmba muri Azaf noneho ikintu cyaje kubaho niki aha naho Bibiliya yavuze ngo izina rya Tata ritukwa mu bapagani hari ibyabagaragaye yagiye akora bitari byiza byaje no gutuma rimwe apotre Gitwaza ubwe abikomozaho aravuga ngo ni gute umuntu agenda ahantu agafata ibintu yarangiza akavuga ngo ndi murumuna wa apotre Gitwaza karebe bohereza fakture ibi byahise binyoreka ko abantu uyu munsi none batagifite umutima utinya niba umuntu ari umushumba wawe ariko se batinya gute batanatinya n'umukuru w'igihugu hari Twitter nabonye imaze igihe ariko mumbabare rwose iri kuri presidence kuri Village Urugwiro kuri Twitter yasohotse ku itariki 11 z'ukwezi kwa 7 ubwo ni 2019 ni Twitter nshobora kuza kuyishyiraho mukayibona muri nuza muri ahanga mu kiganiro yavugaga uburyo Perezida Kagame yavuze ngo se no kuba carelessness ngo someone went to the hospital and said they are relative of Kagame they were put in VIP room and then the bill came to me umuntu cyakoze abantu muri no si cyakoze muri no minsi basigaye mvuge ngo bazi ubwenge basigaye sinzi ukuntu abisobanura umuntu agiye mu bitaro avuze ko afitanye isano na His Excellency Paul Kagame noneho bamushyize muri VIP room arangije fakture ngo His Excellency Paul Kagame nagenda yishyure gute how none se nubwo twaba dufitanye isano mfite uburenganzira bwo kwishyurira rigi icyaha ni gatozi niba ukoze amakosa ni wowe ugomba kuyabazwa aha rero niyo badatinya umukuru w'igihugu umuntu akagenda mu bitaro agakora ibintu runaka akavangwa n'umuvandimwe we yarangiza ngo ka fakture bayohereze kuri Village Urugwiro hari ikibazo uyu sinzi uko byagenze ariko birimo kugaragaza no kudaha agaciro ikintu ni ibintu bibabaje aha rero uyu nguyu nawe ngo yajyaga agenda agafata akajya ahantu akagiye muri restaurant yarangiza kujya muri restaurant ngo fakture bayohereze Gitwaza mu kiganiro Scovia ari gukuvuga aha yari yagiye muri hoteli ngo amaramo icyumweru n'umugore we barangije ngo batanga sheke tazigamye nk'uko muyise mu byumva akantu ushaka gukosora hano Scovia yavuze ngo rwa rusengera abajyamo gusenga bose ngo babambaye ngo zahabu aha ndashaka kukubwira iki kintu ntago urusengero rusengeramo abantu bambaye zahabu gusa cyangwa se abatazambaye iki urusengero ni nk'ibitaro ruzamo ingeri zose abakize abakenye abarimo hagati abo itorero rifasha abafasha n'itorero ibyo ni byiciro by'abantu bagomba kuhaza ariko ushobora gusanga aho yagiye akabasha kwicara yariciye mu gikundi cy'abantu kuko amakuru arahari ko
ashobora kuba yaragezeyo Scovia ntago yamenye ibyo mu rusengero ataragezeyo bishobora ko yagiye akicara wenda ashobora kuba yaricaye ahantu hari abantu mama bamukikije bambaye amazahabu cyangwa se bambaye amakofi na gromete n'ibindi ariko yo gusa nk'ubikoresha nk'aho abajya ari bo ariko bameza cyangwa se ari byo bafite icyo nacyo nagira ngo gitangeho umucyo impamvu ndi kubivuga ni emphasizing ntago Apostle Mignone yamama amafaranga kugira ngo muvugire na Rutayisira mu isi yashize mubika ko yapfuye ntigeze antuma gusa nuko hari ibintu umuntu abona nk'uko twabwiye bohoka tuvuga ibintu bigera mu byiciro bine ibintu bivuga ukuri kandi ukuri gutuma abantu bizera ijambo ry'Imana igitutsi cy'Imana kikava ku murimo w'Imana ibintu bifasha abantu gusenga ibintu bituma abantu bizera Imana ibintu birangwamo n'urukundo niyo mpamvu mvuze ngo reka mbibasobanurire nta wanumye nubwo haraho nigeze kuvuga Apotre Mignone nk'umuntu wigeze kungirira neza ashaka ko yarabikoze nkawe ariko ntabwo yabikoze nk'itorero cyangwa se akaba yarabikoze nk'itorero nabikore nkawe ibyo ni ibimureba ku ruhande rwe ntabwo mbizi ariko ntabwo nabona umuntu arimo aravugwaho ikintu kandi ngifite amakuru ngo giceceke ikindi nuko uyu mugabo ntago ari umushumba muri Noble Family Church cyangwa se muri Women Foundation Ministries uyu munsi wa none Apotre Mignone afite abapasiteri barenga barindwi bajya banagera no mu 10 na 20 bamwe baje ari impunzi abandi baje mu gihugu batamenyereye igihugu bashaka kugira ngo wenda bamenye igihugu basure batembere banezerwe bakora umurimo w'Imana abo bose yabakiriye harabamwihishamo bakaza barabaye mu Rwanda baragiye bakora amanyanga nk'ayo ngayo bajya Uganda akaza yigeze umukozi w'Imana uturutse Uganda ukorera Uganda icyo gihe nta mu mwanya wo kumutekereza ibintu byinshi no kugira gute ngo na abone recommendation ye so ikindi kandi numubye wakira abantu benshi ufasha impfubye n'abapfakazi ukora ibintu bitandukanye biroroshye cyane kugira ngo kwakire hari n'igiye kwatinda kwawe bishobora gutuma uhakirizwa kandi bitwa ko warufite inshingano mu murimo ariko ari byo akora guvanga ibi rero kubisobanura gushya niki nuko dushaka ko abantu bamenya ngo uyu ntago yari pasteri wo muri Noble Family Church ikindi ibyo yakoze yibikoze mu izina rye ntago yabikoze mu izina ry'itorero umva ibindi Scovia yakomeza avuga muze kunyandikira mu gikari numero ni iherwa na 0 8 4 muze makuru uyu ni umuvuga buto ubu pastor Mignone yakoresheje igitare nuko n'ubundi gisanzwe giterana bagateranya amafaranga bakishyura umu pastor wabo n'izina bamuvuze muri comment nge ntabwo nzi uko Yesu we ngo si Ferigisi waririmbaga muri Azafu urumva ko hari abantu banamuzi ko yaririmbaga muri Azafu ava muri Zion rero yakoze aya madega biza no kubabaza umushumba Apotre Gitwaza anabivuga avati ntago bikwiriye ko abantu hagombye kuba bagenda ahantu bakasaba ibintu mu mazina yabo bajya kwishyura kabangwa n'abavandimwe banje ikindi ntago abashumba b'abapasiteri bose bahari kugira ngo byirengere amafuti abantu bakoze inyuma y'urusengero ngo bavuge ngo biri gutukisha umurimo w'Imana ngo niwe ugomba gukavaringa ibyo bibazo hari ikintu tugomba gutekereza kandi nk'abantu bakuru abantu bazi ubwenge abantu banasenga nuko ego bacumugani bakavango ibye ikibazo irakirigata ariko niba wakiriye umuntu agakora amakosa mu gihe ari aho ngaho afite address yakabibajijwe nk'umugabo ugomba kuba wirengera ibyakoze numvishe ngo yafashe ideni rigera muri za miliyoni reka uwumve nagiye ni mwemo njyanye nge ni mwe wata gafunguje prove ni kandi cyo kubwira ko ari abasirimwe mu mugi ibaza ibibazo bafite nk'ibyo nta nubwo ateza akamoto arimo atega amataxi vatiri nayo yambuye ko uramureba ukabona ku maso ko atakwambura akavuga turi umuntu kuko nta nubwo yatega moto none se kimwe se bibindi ya ubundi ngo ngira ngo ajye mu kageto se kusaratari muzi arakajya matese arya wa undi ujye wiyinta n'ihoreshe apotre akuse bari ari cyo muzo ibamusoye muri geto no bikoreye amaye meke onye ndavuga ngiye za details zose nari umunyeshuri ariko ngeze mu rugo mera nk'umuntu wa graduating already yarafite abandi banyeshuri benshi bamutegereje aha ni ijwi ry'umugore we n'uyu mugabo muri ya talk show bakoresheje nabo bari kubikina nk'uko turi kubikina bakoresheje amajwi yo ku kiganiro cyacu cya YouTube channel kugira ngo bifashishe gusobanukirwa uyu muntu wariwe ariko aha ibyo Scovia ari gukora ku ruhande rwe
nibyo wenda ashobora kuba yarabonye umuntu yari kuri iryo torero akahita avuga ati uyu ni umupasiteri waho Scovia yasashimwe nzikuru umukristo ntabwo uyu muntu ari umu membre wa muri Noble Family Church turi kubikubwira cyangwa turi kubisobanura n'abantu nk'abantu basanzwe bajya gufatayo ibyigisho cyangwa se bafata inyigisho zaho tukazishyira kuri umuyoboro wa YouTube channel twa Boga TV. Ikindi nshaka kuvuga ndashaka kuvuga muri rusange amanyanga bakozi b'Imana bamwe namwe bagenda bakora atuma umurimo w'Imana utukwa. Bibiliya yatubwiye ngo umurimo wa data utukwa mu banyamahanga ngo kubera ko tudakurikiza ibyanditswe. Muri uyu murimo hari ibintu abantu bagomba kumenya. Hari abantu bihamagaye n'abahamagawe ninda ariko kandi bakitirira Imana. Nimvuga ngo abahamagawe ninda suka ndivuga. Ahubwo ubuzima bujya bukanda abantu bukabohereza kujya mu buzima butuma basaba babeshya banasaba bakashyiramo amanyanga. Banakoranga umurimo w'Imana bagashyiramo amanyanga. Ibi rero ni ibintu bisanzwe mu buzima bwa buri munsi mu gihe umuntu wese atari yahishurirwa Kristo yakora icyo ari cyo cyose. Ariko two kubihuza n'itorero runaka rifite ubuyobozi n'imikorere yaryo kubera ko biraza gutuma hari umuntu uza kubitwara koko nk'ukuri avuge ati koko ni gute tubona abakora ibiterane haba muri Zion haba muri Omega haba muri Women Foundation Ministry haba muri Yari haba muri Assembly de Dieu cyangwa muri ADP n'ahandi ariko abapasiteri bakabakora amanyanga n'ahandi bamwe ugasanga babuza amafaranga yo kubishyura. Ayo madini yose mvuze suka pasiteri barimo cyangwa bamwe murimo bakora amanyanga gusa ari bamwe bagira imijinya akaba yakubwira ashinze iginyo kurindi ahubwo atiwe nturi umukristo wahangaha. Ibyo nabikubwira nka pasiteri nubifate nk'ikintu kinini cyane nubifate nk'intambara ngumve kuko akugize umupagani. Hoya hari n'ushobora kubikubwira gushaka kukomeretsa kubera ko hari izindi nyungu za ategereje ashobora kuba uri kumubangamiramo. Hari n'utakora ibyo ngibyo ahubwo utakubwira ayo magambo ahubwo agakora ibindi. Icyo nshaka kuvuga ahangaha ni iki ahanini reka icyaha kibe gatozi niba ari rena wakoze amakosa abazwe ibye. Ntago nitujya mu ijuru tujye tuvugisha ukuri tunabwira abantu ukuri. Ntago bazazana liste y'abakristo bo muri Omega bo muri Zion bo muri Restoration bo muri ahangaha Women Foundation Ministry cyangwa se muri Noble Family. Oya uzajya hariya imbere n'ibyaha byawe ujye ubona ibyo wakoze byose bikuza imbere. Ubu tubivuga ni video ishobora kuzagaruka imbere yanjye ndi kureba ukuntu nabisobanuraga ariko nawe uzabazwa ibyaha by'undi. Niyo mpamvu n'umuntu akora amakosa yitwe umushumba runaka abazwe ibyo yakoze bimwitirire abisobanure. Nayo bagiye mu rumva bagambiriye ko bazateka umutwe bakagira. None se abagabo bazwe kuwe mwe muretse none iyi nkuru kugiye kurangirira reka turirimbe. Ntekereza ahubwo ko ubu bafite abandi bantu barimo kwiba ngo bishyure abo bibye mbere kugira ngo batangi izina ridapfa mu rusengero kandi ariho wenda bakura icyizere gituma bakomeza kwiba abantu kuko kwiba. Ibi Scovia yavuga turabyemeranyaho. Hariho abantu biba barangiza bakajya bariganya barangiza bakajya gufata ahandi amadeni bakaza bakishyura kugira ngo bamugane izina ryo kwangirika mu rusengero bayoboye cyangwa se muri ministeri bashumbye. Aha rero rwose ntekereza ko nibi bintu byabaye ibi ngibi Apotre Mignone ibintu ashobora kuba atanabizi kuko ari ibintu aramutsaze yakabaye ibyo bintu fakture yishyurwa n'itorero kubera ko najya hariya yakiriye umushumba nk'uko ariko akamwakira arasanzwe afite famiye hano ajya muri famiye ye abafite abarizwa. None umva ikintu gihari rero hano ugomba kumva kandi ukanasobanukirwa niki nuko eglise haba Noble Family Church, Zion Temple na Restoration ya ADEPR aya ma eglise yose yafite umupasiteri nk'umushyitsi ntago ari ujya gukora discount y'ibiciro ku mahoteli. Hari timi bibishinzwe kugira ngo bihe ishusho ngara abantu bumva ngo umuntu ngo ibintu bigomba kwishyurwa itorero. Niba ari restaurant hari umuntu ubishinzwe uwo muntu w'umushyitsi n'ahantu ahurira nabyo akazi ke nako ukora icyamuzanye niba ari ukwigisha guhugura cyangwa se gutemberezwa n'ibindi icyo akora ni imodoka imuzana kuri hoteli bahatunganije akoga
akikora isuku akajya abinda nibyo ngibyo niko kazike ibijyanye n'amafakture ntamenya ngo azishyurwa nande yakoresheje angahe biravahe birajya he ariko bano bankurikiye mufite ama restaurant ama hotel mwakira aba pasteli naza akaza akabivuga ko aje nkawe mujye mumwishyuza nkawe nimunatanga makuru nimukoreshe ama église runaka ahubwo muvuge ati kanaka yaje gutya bakurikirana amakuru ye bamukurikirane ariko niba yaratanze sheke itazigamye ntaka ari byiza niba yarariye akageraho yambura n'umutaximan nkuko bari kubivuga nga ntago bikwiriye birababaje message ikomeye anshaka gutanga ni iyihe haba kuba Kristo haba kuba shomba nuko bibiliya itwereka ko turamutse tubaye icyitegererezo kubyo twigisha cyangwa twigishwa twatumye isi hinduka ariko nibi byo tubwira abantu nibi by'abantu babakozi b'Imana batubwira nk'abakristo bitaza mu buzima bwacu ngo biduhindure ariko ikibazo nahita nibaza gikomeye birahindura nde ubivuga ubwe atarahindutse bivuga ngo ni hamwe Yesu niho bibiri bitubwira ngo mwese ngo ndatuma nde akabura nubonetse ibyo gerageje gukora igero nako ugasanga atangiye gucika intege agahindura ariko birikana tugaragariza ngo ntushobora gutumwa na wigeza kwigisha bivuga iki rero abantu muri no minsi mugenzura ubuhamya bwabo mugenzura ubuzima bwabo n'ukuri yaba umugore yaba umugabo ni couple nziza n'abantu beza nao skwebeti ukuntu basa ntagara abantu basa nk'abatega moto ntagara abantu okay sinzi ko hari isura y'umuntu ugeneye gutega moto utagenewe gutega moto aho sinabihagararaho kuko umuntu ari wese bitewe na situation arimo hari uburyo bumwe runaka ashaka kwifashisha bitewe n'ahantu agomba kujya ariko niba ari ku rwego rwo kuba ibyo bintu ariko bigaragara tunagenzure turebe niba koko uko dushaka kubaho ariko bimeze amakuru avugwa ari aho hanze nuko umushumba n'ubuzima busanzwe cyangwa se uyu nguyu wita pasteli no mu buzima busanzwe cyangwa mu mibereho isanzwe akunda ubuzima buri high buri class ugasanga wa muntu ntago yitwara nkuko bikwiriye donc mu byo mu bushobozi afite nyine birababaje kubushaka kubaho nk'umwana wa Bill Gates we n'umugore wawe n'abana bawe mu byukuri kuri konti mufiteho zero so ubwo rero niba ataba mu kigo cy'u Rwanda hari naho bavuze ngo kibagabaga hari inzu yavuye amatishyuye ubwo ashaka kuba barayimwirukanyemo akajya kuri hoteli akayimaramo igihe babona amafaranga amaze kuba menshi bashaka kuba barimo no gupanga kuhita basohoka igihugu bakisubira mu gihugu cyabo ariko amakuru mfite aya makuru yo nabaye Uganda imyaka itatu hafi igera muri ine hafi na Prayer Mountain najyaga gusenga ninjoro buri wa gatanu ndetse n'indi minsi harije nahuraga n'abapasiteri bamwe ubungubu bamwe ntibakira mu Rwanda abandi bagiye hanze ariko abapasiteri bakwepaga amadeni cyangwa bashaka gukora amanyanga bigiraga Uganda none hakabaho ikintu bita gufera bakaza bagafera abantu icyo gihe ndibuka ko hari itsinda rimwe ry'abapasiteri hari muri 2014 niba nibuka neza twahuye rirambwira ngo wogira ijambo urigije twe tuzadukora ibitangaza tujyane ndibuka ko harimo n'umumama umwe ntago mvuze izina rye yigeze kunteranya n'abantu rimwe kubera ko hari ibyo nari nanze kandi yari ari kubona ko bamwe mu bantu duhuriyeho baba hanze niba mumenya hari ibintu bizaba bibi kuko nyuma yaje no kunsaba imbabazi aneranya nabo ariko icyo gihe aza no guta umugabo ajya ashaka kujya muri Australia sinzi niba yarabashije kugerayo cyo gihe ndi kuri Prayer Mountain nasanze arimo abagabo ari abagabo n'abagore bagiye gusenga bari kwigishanya indimi akajya mwango giba ngo rapapapa shakaraba rete yemene mone voze zekerere mande ibintu nk'ibyo ngibyo nguvuga ibintu nk'ibyo ngo umutekereza ngo umureba mu maso ngo nyine ngo ahita yigira gutyo ngo akaba ari kanze ngo ukahita umubwira ngo hari ibintu ngo mbonye ngo byo muri famiye ngo ndetse wabona nta kintu na reaction yagizeho ngo akaba ari ngo bigaragara ko nta kintu uvuze ngo ndetse nibyo mu nshuti zawe ngo kareba ikintu abantu bahuriyeho ngo no kugenda winjira ukabona harimo aragenda acika intege mu mubiri no mu maso ngo hitumenya ko hari ahantu urimo urakora so bari barimo barigishanya indimi n'uburyo bahanura n'uburyo bagira ibyo ngibyo nabibonaga nkabona ko hari abantu biteguye guteka imitwe cyangwa gutekera
imitwe abantu abantu barambwira ngo nujyayo uje ufata ati kugira ngo dukore ibitangaza banyereka technique zimwe ngo ufatiye imitsi yo kugahanga hanga kumwe bafata gutyo none uko karaga gukizunguza iyi imitsi irahanga hari umutsi uri hano niba ndi kuyumva uri gutera hanga utera imisonga habe nanga bene a iyo ukanze umwanya munini n'umuntu agera aho akazungererwa agacika intege yubonye agiye kugwa ngo uhita uturuka inyuma gakanda inyama ya hano yirutirwa umugongo hafanga iyo ubikoze nta kindi kintu cyita kiba uyu muntu ahita gwa hasi ubateguye abantu bamufata n'ukuri abantu bari barabipanze barabinyereka banyereka ikintu bikorwa barabikoraga ndikumva ngiye gucika ndi buvuga amazina yawe ariko sindi ubavuga atagira umuntu uzaza kunshinja ngo namushinjije ngo ibyaha kandi cyo gihe nta kamera yarariho ngo tufate video ngo tuzerekane noneho ikintu cyabaga bajyaga mu biturage bagasatura bakabahereza inka abaturage batari bakabimenya bakabahereza inka abantu tujya tuganira bari mu Burundi muri Uganda n'ahandi batubwira ko naho hantu n'ubu bikeze ibyo bintu bikorwa abantu baza bakabeshya ariko iyo mitwe irakora rimwe na rimwe iyo kanze umuntu y'imitsi ya hano agwa hasi kagira ngo naba diamond ndibuka ko hari umushuti wanjye ugeze kunumira tujya za gatsata hano ka hejuru niba ari karuruma hano twagiye gusengera ku mupastor wasengeraga mu itente agiye gusengera abantu njayo nange arayinkandi iyo mitsi noneho ukuntu ngena n'imbizi amagura yarahagaze gucya aringaniye ukuguru kw'iburyo intagusubiza inyuma mpagarara gucya arasunika wapi ndamanuka kuko ntamu sportif ndamanuka wapi ndahagarara ahita ambwira ngo we aba demon ufite ngo barakomeye ndambwira ati Yohana 8:32 aranyitegereza ngo wavuga ngo iki ndangije nditahira umuntu wanumiye arambwira ati se byagenze gute ko pasteur akurambitse ikiganza nugwe tihosha kwa namyuka mu ufite abanaramuzo byose afite imyuka mibi ndambwira ngo tuzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzatubatura nta kintu rero na kimwe kigomba kubata umuntu haba mu bintu runaka iyo umenye Kristo akaza mu buzima bwawe by'ukuri utanga impumuro nziza hagati y'abakira n'abarimbuka shimira abakozi b'Imana nubwo hari bitagenda neza abakozi b'Imana bagiye batandukanye baharanira kugira ishyaka n'umwete bwo kuvuga ubutumwa bwa Kristo nk'uko buri nubwo bamwe nta kintu bakuramo ndabizi neza ko bamwe mu bantu babwiriza ubutumwa bw'ukuri butarimo makeup nta kintu babona hari umushumba ejo muri twahoya ahantu mushimira ko ari mu bantu babwiriza ubutumwa bw'ukuri budasize makeup kubera iki aravuga Kristo abantu bagakizwa bakabyumva bagasobanukirwa uko kuri ariko Yesu size makeup n'ukuri yimvuri muguyo usanga yiraburaga usanga yari umuzungu usanga ari inzobe ariko Yesu wanyawe muri twe aza nta shusha afite ahubwo ari ijambo w'Imana wo akaduhindura rero ubuzima bwacu nihamo kunyurwa n'ukuri nta na rimwe tutazakoreshwa iby'ubutware bakristo bene data mugira amakenga ndetse kandi musobanukirwe neza ko abantu bari hano hanze bafite intego bamwe na bamwe zo kubibutwanya bwo kubacucura no kubazinutswa izina y'Imana shobora kuvuga ibikwete bango ya ngibyo se bibaho si bose harabafite umugambi wo kwinjiramo ngo bajye mu bwami bw'Imana bahagaze ku muryango babujije nabandi kwinje niko bibiri ivuga bibiri iravuga muri Yeremia niba nibuka neza 22 cyangwa se 21 ndaje magusomere aha haravango abo bahanuzi singe abatumye ahubwo bari huse barahanura ni muri Yeremia 23:21 amagambo niba ufite umwanya uze kuyisomera haravango abo hanuzi singiye wabatumye ariko barihuse sinavuganye nabo ariko barahanuye 22 ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye babarumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no mu migenzereze yabo mibi Uwiteka arabaza ati mbese mwibwira ko ndi Imana ya hafi gusa nari Imana ya hose na kure umva amagambo akomeye hano hasi hari uwabasha kunyihisha yiherereye simubone niko Uwiteka abaza Uwiteka ari kukubaza muntu nkuriki utekereza ko ibyo ukora atakubona na hantu wamuhisha na hantu wamukinga ngo niko Uwiteka abaza ngo singe ukwiriye ijuru n'isi numvise iby'abahanuzi bavuze bahanurira ibinyoma mu izina ryanjye ngo neretswe ibyo bizahereza hehe kuba mu mitima y'abahanuzi bahanura ibinyoma
abahanuzi bahanura ibihimbano by'imitima yabo ibeshya bigira inama zo kumpuza kunyangisha kumuza abantu banje izina ryanjye baroterera umuntu wese mugenzi w'ibyo beretswe mu nzozi nk'uko basekuruza bahugijwe izina ryanjye na bari umuhanuzi ufite icyeretswe na kirotore kandi n'ufite ijambo ryanjye arivuge ibinyakuri umurama uhuriye hehe n'ingano ni ku Uwiteka abaza kandi Uwiteka arabaza ati mbese ijambo ryanjye nirimeze nk'umuriro cyangwa nk'inyundo imenagura urutare nicyo gituma amagurukiye abahanuzi bibana amagambo yanjye umuntu wese yiba mugenzi we ni ku Uwiteka avuga Scovia ibyo arimo aravuga afite ishingiro yuko hari abantu bakoresha izina ry'Imana bakagira igice kimwe bajya kuguza amafaranga bakaza kwishyura aho bari bagiye kwambura bakongera bakaguza ikindi gice bakishyura gutyo niyo sirikirasiyo ibyo no mu bapagani birahaba ibyo no mu buzima busanzwe birahaba ariko umuntu uvuga ngo witiriwe izina ry'Imana umuntu uvuga ngo urasenga gira amakenga kuba kugana bakubwira ngo Imana yababwiye bakubwira ngo yeretswe ibintu byawe hari ibintu biri common abantu benshi bahanurirwa iterambere kubera ko dukenye tunyotewe no gutera imbere muri kamere y'umuntu umuntu arimo kwifuza kugera ku rundi rwego rw'ibyaragezeho niba uyu munsi ndimo ndakora ikiganiro nkandi gukoresha kamera ebyiri nkeneye gukora noneho mfite kamera umunani niza kwerekana geste ndi gukora ku maboko ku kirenge niba hari n'umusatsi uhushywe nuko nkeneye ibintu byinshi birenze ibyo nari mfite niba nagendaga mu modoka nkeneye indege niba nagendaga na moto nkeneye imodoka niba nagendaga n'igare nkeneye moto mu yandi magambo muri kamere y'umuntu harimo kwifuza ibirenze ibyo yarafite rero iyo hakurikiyeho ikintu cyo kuvuga ngo urahanurirwa simpinga abahanuzi simpinga n'ibihanurwa ahubwo biri ngo mu bigenzuze ijambo ngo abakristo b'i Beroa niko bibiri tubwira mu byakozwe n'intumwa ngo bajyaga bigishwa bakagenzura ibyo babwiye ko bihora n'ukuri n'iki kiganiro nkoze nawe ugenzure ko ibyo nkubwiye bihura n'ibi byanditswe n'ibyo usanzwe uzi ntago ari ngombwa ngo ufate ibintu byose umire wakire hari ibyo turya bikadutera inzoka bikadutera kuribwa mu nda bikadutera kubabara umutwe hari n'ibyo turya bikadukiza ariko ahangaho Imana irivugiye igiye kugenda ibashyira ku mugaragaro niyo mpamvu biri vango urabikora ukagira ngo mpwanye nawe muri Zaburi ngo byose nzagenda mbishyira ku mugaragaro Imana ishyize ikintu ahagukiye ku mugaragaro rero nidukora inkuru bamwe twirinde ko hari abantu baba victime bavugwa cyangwa se byakanduriza izina kubera ko hari abatitwaye neza ngo bagenzure ubuhamya bwabo nanone kandi turebe neza ngo abari gukora ibi ngibi ese koko babarizwa hehe niye tageti y'ibi bintu so ndabakunda icyo mbasabira no kugira iherezo ryiza ry'abakiranutsi kuwabyumvishije reka dusengane dushimire Imana ko hari abazima bagihari dusabire n'abari kubikora bahinduke ariko kandi duharanire ko ubutumwa bwagera kure wanasangiza iyi video abandi kugira ngo umenyeshe abantu ukuri badafata ibintu nk'aho koko hari abatumwe n'abashumba babo ahubwo abantu bituma bagakora ibyo batagakwiriye ko bakora turagushimye kuko Imana igira neza tugushimiye kudukunda kandi uduhaye kubasha gusobanukirwa by'ukuri umuyuda nyakuri wari we ndetse n'ikimana ivuga mwami ku bwoko bwawe ndasenze ngo buri muntu mwami yo kubukebwa inyuma gusa ahubwo abe ukebwa mu mutima mutima uhinduke abo umukristo mu mutima mwami ukizwa muri toilette agakizwa muri salo muri salamanje mu nzira n'ahandi abe umuntu wera imbuto yaba umupasiteri yaba umushumba potre buri muntu ariho umushingano arimo mu baririmbyi ndetse na wa undi mwami uri aho ngaho ndasenze rero kugira ngo mwami utange ubuzima bwuzuye bukuramya kandi buguhimbaza abatari bakumenya abaye kukumenya baguye abasubiye inyuma mwami wongere ubabyutse n'abari gukora ibidakwiriye mwami ubababarire kuko batazi ibyo bakora urakoze utugire neza uho umugisha abadukurikira abarwayi bakiza bihebye ubacira inzara mu izina rya Yesu Kristo nzenizeye amen Imana amahoro ibahe umugisha kandi bagire neza wanejejwe nuko ibyo dukora hano bitanga umusaruro mwiza ushobora gushyigikira ivugabutumwa dukora ukoresheje iyi nimero 0782 20 87 57 ukabikorana umutima ukunze kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze bwaguke utabikoze nta teka tuguciriyeho ariko wumva wadushyigikira nta kintu bitwaye kuko hari byinshi tutarakora hari henshi tutari twagera kandi dukeneye kugera Imana ibahe umugisha kandi bagire neza turabakunda icyo nsaba Imana kandi namwe mbasabira no kuzagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi.